Nshuti bavandimwe, ndagira ngo mbanze mbabaze niba munyumva, abo turi kumwe muri iki cyumba murimo muranyumva? Yego, turakumva, turakumva. Yego yego, murakoze cyane. Kuri uyu mugoroba rero wo ku ya gatandatu mata 2024, imiryango yanyu abubatsi b'iteme
rihuza Abanyarwanda ndetse na fondasiyo ibuka bose irengera bose bashimishijwe no kubataramira kuri uyu mugoroba muri uyu muhango wo kwibuka abacu twunamira abacu batuvuyemo kuri iyi tariki cyane cyane abazize ihanurwa ry'indege y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ari we Perezida Habyarimana Juvenal ndetse na mugenzi we bari kumwe Cyprien Ntaryamira n'abari babaherekeje ndetse n'abari mu ndege bose abazungu cyangwa ekipaje y'abari batwaye indege. Icyo rero kikaba cyarabaye igikorwa kubitiro cyangwa se icyo bita mu Gifaransa element déclencheur y'ibyago karundura cyangwa ubwicanyi ndengakamere bwakurikiye icyo gikorwa cy'iterabwoba. Kuri uyu mugoroba rero iyo mpuzamiryango RBB mu magambo ahinnye ndetse na ibuka bose irengera bose bafashe iya mbere baravuga bati ntabwo uyu munsi warenga tutibutse izo nderakarengane zose tukabibuka tutavanguye bitandukanye n'uko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda leta ya FPR iriho ibikora. Muri uyu mwanya rero nagira ngo nsabe abo turi kumwe muri iki cyumba ndetse nsabe n'abadukurikiye ku mbuga nkoranyambaga ko twabaha icyubahiro cyabo abo bavandimwe batuvuyemo maze tukafata umunota umwe tukabibuka tubazirikane mu mitima yacu. Murakoze cyane rero ubwo tumaze guha icyubahiro izo nzirakarengane zatikiriye mu gikorwa cy'iterabwoba cyanurwa ry'indege y'umukuru w'igihugu Juvenal Habyarimana n'abo bari bari kumwe ndetse na perezida Cyprien Ntaryamira turagira ngo kuri uyu mugoroba twisanzure dutarame tubavuge ko tubazi maze dufate mu mugongo imiryango yabo bwite ndetse dufatiye mu mugongo n'abanyarwanda muri rusange kuko nyuma y'icyo gikorwa cyakurikiye ubundi bwicanyi bwari bwarabanje ku itariki ya mbere ukwakira 1990 icyo gikorwa rero kikaza ari karundura kandi abagikoze bakaba baragikoze nkana babigambiriye bazi neza ibizagikurikira ndetse ubungubu akarere uretse n'u Rwanda akarere ubu ngubu bakaba barakayogoje kuko ubwabo babyivugira ndetse iyi tariki bakaba bayitinya kubi kuko bo bahisemo ngo kuvuga ko bazatangira kwibuka ku itariki ya 7. Ndagira rero ngo nkubwire n'abadukurikiye yuko ubwicanyi bwabaye mu Rwanda koko ntabwo imiryango yacu uko ari ibiri ihakana yuko hatabaye ubwicanyi bwibasiye ubwoko bw'abatutsi ariyo yiswe jenoside yakorewe abatutsi ndetse twebwe muri RBB ndetse no muri buka bose twemera yuko ndetse kuva no ku ya mbere ukwakira 1990 habaye n'ubundi bwicanyi twe twise jenoside yakorewe abahutu ikozwe na FPR Inkotanyi. Muri iyo kontinuwite rero na n'ubu ubwicanyi buracyakomeje kandi bugikorwa n'abantu bamwe ukaba bwarambutse n'imipaka ukagera no mu gihugu cy'abavandimwe ba Congo ubu bakaba bamaze kuyogoza bakaba bamaze kwica abantu barenga miliyoni imwe. Muri uyu munsi rero twibuka icyo gikorwa cy'iterabwoba cyanurwa ry'indege y'umukuru w'igihugu. Uyu munsi ntabwo dushobora kwibagirwa kuko ari wo munsi watangije amakuba akomeye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Nuko rero niyo mpamvu kuri uyu munsi twagize tuti turibuka abo bose izo nzirakarengane zose tutavanguye kugira ngo dufate mu mugongo umuryango nyarwanda muri rusange. Bavandimwe rero nagira ngo nsabe abari ku buhanga bw'ibyuma niba badushyiriraho akaririmbo hanyuma tugakomeza gahunda zacu. Murakoze.
Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi. Ariko rutubera inzira. Chibi chiru chibi ni urupfu ni cha chibi chiru chibi ni ariko rutubera inzira. Umuryango ugana Imana nyir'ubuzima. Ariko kugira ngo uwo muryango ukinguke, hagomba ijwi ry'Imana mu Kinyarwanda. Upfa ni ukwitaba Imana mu Kinyarwanda. Upfa ni ukwitaba Imana mu Kinyarwanda. Upfa ni ukwitaba Imana. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi. Ariko rutubera inzira. Inzira igana icyiza kiruta ibindi. Nta rupfu rwiza rubaho, yaba jenoside cyangwa intambara. Uwishwe n'abihorera, uwazize impanuka cyangwa se uwazize indwara, abo bavandimwe aho bicaye baradusabira. Abo bavandimwe aho bicaye baradusabira. Abo bavandimwe aho bicaye baradusabira. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi. Ariko rutubera inzira. Inzira igana icyiza kiruta ibindi. Jenoside yangiza imfubyi, ariko ntikanyibagize abandi bantu nabo bababaye bazize urugomo rutiswe jenoside. Abo bavandimwe nabo ni abantu ndabasabira. Abo bavandimwe nabo ni abantu ndabakomeza. Abo bavandimwe nabo ni abantu ndabazirikana. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi. Urupfu nicyo kibi
kiruta ibindi ariko rutubera inzira inzira igana icyiza kiruta ibindi umuvandimwe Kizito Mihigo bivuganye nk'uko mubizi baratubwira ko urupfu ari cyo kintu kibi kiruta ibindi abo rero twibuka uyu munsi nabo bambambuye ubuzima babambura ubuzima mu bintu by'ubwicanyi bubi ni nayo mpamvu iyi tariki twe tutagomba kuzayibagirwa kuko ari itariki yazanye umwijima mu mateka y'igihugu cyacu muri uyu mwanya rero nagira ngo nsabe umuvandimwe Atanazi Bizimungu niba yadushyira imbere y'imana kugira ngo aba bavandimwe tubature imana Atanazi mu isengesho rigufi mwadusabira ku mana dusabira n'aba bavandimwe batuvuyemo mureke twicishe bugufi imbere y'imana mana musumba byose mana wari mu ijuru n'isi twongeye kugaruka imbere y'ubwiza bwawe databuja mbere na mbere tubanje kwicisha bugufi dusaba imbabazi z'ibyaha byose twaba twarakoze kuko turi mu isi yanduye mu isi y'ibyaha databuja tugusaba imbabazi za byinshi bibi twaba twarakoze ibyo twaba twaratekereje twaravuze wararebye bitagushimishije tubanje kubisabira imbabazi nuko rero mana data wa twese twongeye kukwereka aba bavandimwe bazize ubugizi bwa nabi jenoside yabaye mu 1994 na mbere yaho ndetse n'ibindi byaha byose n'abazize ibyaha byose byakomeje bigikomeza n'uyu munsi kweretse cyane cyane kiriya gihugu cy'u Rwanda databuja tuzi ko ari igihugu gikeneye amahoro turagusabye ni ukuri ndetse tunakweretse kandi kariya karere kose u Rwanda ruherereyemo kariya karere k'ibiyaga bigari intambara zirimo ni ukuri databuja wiyerekana ugaragaza imbaraga zawe kugira ngo ziriya ntambara zihagarare uha amahoro kariya karere kose by'umwihariko uha amahoro u Rwanda kweretse uko kwibuka ko uyu munsi tugiye gukora turakweretse twese uko turi hano tuyoborwe nawe kandi ukomeze kutumurikira umurikira n'igihugu cyacu n'abanyarwanda muri rusange n'abatuye akarere kose muri rusange ndetse n'abatuye isi yose tubigusabye mu izina ryawe ryera amen muranyuva cyangwa ni muri myuti wowe turi kukumva wari uri kuri myuti mu kanya d'accord urakoze Atanazi kudushyira imbere y'imana umwanya tugezemo rero ni uwo kugira ngo dusabane twibwirane dufite abavandimwe turi kumwe dufite abenshi sinabita abashyitsi kuko turasanganywe ariko ni byiza ko tugira ngo abantu badukurikiye nagira ngo mbaze Bosco ariko numvishe mu kanya yari afite ikibazo cya tekinike niba biri live upa kuko yumvaga avuga ko bishobora kuba bitari live kandi yari yabitangiye ari live sinzi rero niba icyo kibazo cyakemutse yatubwira kugira ngo dukomeze nta kibazo twakomeza très bien murakoze ubwo rero ndagira ngo mbabwire ko turi kumwe na François Xavier turi ku nkiko akaba ari coordinateur w'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda aribyo RBB akaba ari umushyitsi mukuru dufite kuri uyu mugoroba umushyitsi mukuru twari dufite rero yari nanone
ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, Okay. ariko ku munota wa nyuma yaje kugira ibibazo byo kumva atameze neza, hanyuma atwiseguraho ko atari buboneke. Ubwo rero ariko Moscou harimo za echo n'amagambo arimo agenda yisubiramo, sinzi mwabitunganya kugira ngo dukomeze. Tanazi ashyire kuri mute. Atanazi shyira kuri mute. Murakoze. Murakoze rero, navugaga ko mu bantu turi kumwe kuri uyu mugoroba, Ambassadeur Jean-Marie Vianney ariwe perezida wa Ibuka Bose Regera Bose, yagize ikibazo cyo kumva atameze neza, akaba yifuje kubana natwe kuri uyu mugoroba, ariko kubw' izo mpamvu bikaba bitamushobokeye. Tukaba turi kumwe na none rero, na François Turikunkiko Xavier, akaba ari koordinateri w'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda, aribyo RBB mu magambo ahinnye. Turi kumwe na none na Jean-Claude Mulindahabi, ndumva nigeze kumubona, akaba ari umunyamakuru, akaba ari n'umumambure wa LSP Info, akaba ari n'umushyitsi uyu mugoroba turi kumwe, tumuhaye ikaze kandi turamwishimiye. Turi kumwe na Jean Marie Nyirimirima, nawe akaba ari umumambure wa RBB, nawe kuri uyu mugoroba turamwishimiye. Dufite undi mushyitsi witwa Jean Yohani Rugomboka, akaba ari impuguke mu bintu bigerekeranye no gucapa amakarita, ibintu bya geografi, ibintu bya statistiki. Ubwo nawe tuze kumuha umwanya atwibwire mu ijambo turi bumugenere, nawe tumuhaye ikaze. Turi kumwe kandi na Elise Bimenyimana, akaba ari umwe mu bagize komite ya RBB, nawe kuri uyu mugoroba tumuhaye ikaze. Turi kumwe kandi na Daniel Nsengimana, akaba ari umumambure muri komite ya Ibuka Bose Rengera Bose, ndetse akaba agishinzwe n'itsinda ry'urubyiruko muri RBB. Akaba rero nawe tumuhaye ikaze kuri uyu mugoroba, turamwishimiye nawe. Tukaba turi kumwe rero na Athanase Hakizamungu umaze kutuvugira ijambo, nawe akaba ari muri komite ya Ibuka Bose Rengera Bose, akaba mu gihugu cy'u Bufaransa, nawe tumuhaye ikaze kandi turamwishimiye. Ntimuvuge muti kuki umutegarugori ndimo ndeba, nagira ngo abe ari we aza kuvuga nyine kuri uyu mwanya, nawe turamwishimiye cyane. Ariete Habineza akaba ari membre wa Ibuka Bose Irengera Bose, akaba mu gihugu cy'u Bubiligi. Ariete, turagushimiye cyane, umutegarugori, umubyeyi uri kumwe natwe kuri uyu mugoroba, ndetse tukagira ngo tubwire ngo tuguhaye ikaze, kandi uri wa urisanga ubu umwanya wawe turaza kugenera kugira ngo ugire icyo ubwira Abanyarwanda kuri uyu munsi. Sinzi rero niba ntawe nibagiwe, ariko niba hariho nibagiwe, nawe naza ku nawe muhaye ikaze, kandi mpaye ikaze n'abadukurikiye, ndetse n'abazadukurikira mu minsi iri imbere. Tubwira ko kuri uyu munsi amashyirahamwe yacu, cyane cyane Ibuka Bose Irengera Bose, ari umunsi iki gikorwa ugikora buri mwaka, ni igikorwa ngarukiramwaka cya Ibuka Bose Irengera Bose, kuko yabonye yuko iyi tariki ya gatandatu Mata 1994, ubu ngubu hakaba hashize imyaka 30, icyo gikorwa kizanye akarande, kizanye icuraburindi mu gihugu cy'u Rwanda. Ubundi ukwezi kwa Mata kwari ukwezi, nk'uko amateka bitubwira, twagiraga amata, hakaba haragwaga imvura Muza muri ubwatsi. briefing nk'uko ikiganiro cyaba kimeze ati tuweze tumuzana mushobora Sinzi umuntu uri kuvuga yashyira muri mute. Nk'uko nabivugaga rero, kwari ukwezi abantu bagiragamo amata, bagakama inka ubwatsi, inka zikarisha kuko habagwaga imvura. Ariko ku kwezi mu mateka yacu twahindutse ukwezi tutakiri ukw'amata, ni ukw'amata ariko niko tubyita, ariko kwabaye ukw'amaraso, kuko ingoma ya FPR Inkotanyi iyobowe na Paul Kagame yaguhinduye ukwezi kw'amaraso. Ibyo rero nabyo ni ibibazo tuzakomeza guharanira kugira ngo bikemuke, hanyuma uko kwezi kuzongere kuko amata, koko amata Abanyarwanda bose kwezi bishimagamo. Ubwo rero
turagira ngo dukomeze niba ushinzwe ubuhanga bw'ibyuma yadushyiramo akandi karirimbo, hanyuma tukakira abashyitsi bacu. Tumaze kubakira ndetse tukaba twasangira ijambo nabo, tukabaha ijambo bakagira icyo batubwira kuri uyu munsi. Ishema n'urukundo byanjye si ibyo mvana mu buzima bw'aha munsi, si n'ibyo mvana mu bintu, ahubwo mfite ishema ry'ubumuntu. Ndi Umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu. Nyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu. Ndi Umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira, inzira igana icyiza kiruta ibindi. Iyo myumvire y'ugucungurwa niko kabando kanjye ku rugendo, nayivomye mu kwemera mfitiye Yesu Kristu. Ubwo bukristu nibwo bwunganiye Ubunyarwanda, ubwo bukristu nibwo bwunganiye Ubunyarwanda, ubwo bukristu nibwo bwunganiye Ubunyarwanda. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira, inzira igana icyiza kiruta ibindi. Urupfu rwunga abantu n'Imana yabahanze bakaba mu rukundo rwuzuye rwa Data. Urwo rukundo nicyo cyanga cy'ubuzima bwanjye, urwo rukundo niyo mizero y'ubugingo, urwo rukundo nicyo cyerekezo cy'ubuzima. Amen. Urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira, inzira igana icyiza kiruta ibindi. Urakoze kubw'iyo ndirimbo nziza. Ubu turi mu bihe by'icyunamo rero cyo kwibuka abacu. Icyo gihe buri wese tumuha ijambo, ariko mbere yo kugira ngo dusangire ijambo
dufite ijambo nyamukuru y'uyu munsi ribimburira andi magambo kugira ngo yenda tuze kurigendera ariko na buri wese avuge uko yumva ibyo bihe bya gatandatu mata 1994 uko yabibayemo uko yabyumvise nyuma y'imyaka yose 33 ishize abibona te ese abona te uburyo umuryango nyarwanda uzava muri ibibazo byose twugarije ubwayo mateka mabi twaciyemo niyo mpamvu rero muri uyu mwanya ndagira ngo mbwire umushyitsi mukuru ko yatugezaho ijambo yaduteganyije kuri uyu munsi Francois turi ku nkiko ndagira ngo mbahe ijambo umwanya ni uwanyu murakoze tariki ya gatandatu mata ni ukuvuga ukwezi kwa kane 1994 kugeza tariki y'uyu munsi ya gatandatu mata 2024 ni igihe cy'imyaka 30 mu kirere cy'umurwa mukuru w'u Rwanda Kigali harasiba indege yari itwaye perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana mugenzi we perezida w'u Burundi Sipiriyani Ntaryamira abategetsi barindwi bo mu nzego zo hejuru bari babaherekeje ndetse n'abafaransa batatu bari bagize itsinda ryatwaraga iyo ndege ubu rero ni akanya ko kugira ngo twongere twihanganishe imiryango y'abo bantu bose tumaze kuvuga twihanganishe imiryango y'abanyarwanda bose twihanganishe imiryango y'abatuye mu bihugu by'akarere k'ibiyaga bigari bose bagiriwemo ihohoterwa biciwe ababo muri aka kanya kandi tuboneyeho kongera kwihanganisha umuryango wa Jenerali Deogratias Nsabimana kuko abasigaye bagize ingorane nanone muri iyi minsi ishize bakaba barabuze umugore we nawe akaba yaritabye Imana abo bose rero tugumye dusaba Imana yahanze abakurambere bacu ko yagumya kubaha iruhuko ridashira uyu munsi twahujwe n'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda RBB muri iyi gahunda yabaye yagizwe na initiative yayo ikaba yaragizwe n'umuryango ibuka bose rengera bose kandi nawe na uwo muryango nawe akaba ari umunyamuryango w'urwego RBB nibyo koko twongeye gushimira abaje kwifatanya natwe muri iyi gahunda y'imihango yo kwibuka iyi myaka 30 y'iyicwa ry'abaperezida b'u Rwanda n'u Burundi n'abandi bose bazize ubwicanyi ndengakamere bwakurikiye icyo gikorwa cy'iterabwoba cyo ku itariki ya gatandatu mata umwaka w'1994 ubwo bwicanyi bwabereye mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu by'akarere k'ibiyaga bigari bya Afurika bikaba nk'uko byavuzwe bikomeje haba muri ako karere haba no hakurya yako uyu munsi turibuka ko muri 1994 hari mu masaha 2:00 z'ijoro ku isaha y'i Kigali ubwo iyo ndege yarashwe yiteguraga kuruhuka ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cyitiriwe Kayibanda Gregory wabaye perezida wa mbere wa Repubulika y'u Rwanda uyu rero nk'uko turi buze gukunda kubisubiramo ni wa mwanya wo kugira ngo twifatanye n'imiryango yose yapfushije
mu kwibuka no kunamira abayo ari yabahekuwe kuri iyo tariki ya gatandatu z'ukwa kane 1994 ari n'iyabiciwe mbere na nyuma y'iyo tariki muri ubwo bwicanyi ndimburambaga bwatangijwe n'intambara FPR yubuye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi umwaka w'1990 mu by'ukuri ikaba yari igambiriye ubutegetsi kuko uko byagenda kose niko byaje kugaragara ahangaha tukaba twakwibutsa yuko abanyamuryango w'urwego RBB tumaze imyaka ibiri twarafashe icyemezo cyo kuvuga yuko mu Rwanda habaye guhera kuri iyi tariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi 1990 jenoside FPR Inkotanyi yakoreye abahutu mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo icyo gihe yitwaga Zaire kubera ko nk'uko twese tubizi igifata intwaro igatera igihugu yahereye mu ntara z'amajyaruguru za Byumba za Ruhengeri tuzi ko kugeza kuri iyi tariki ya gatandatu z'ukwa kane 1994 yari yarishe abantu ibihumbi n'ibihumbagiza tukibuka ko kuri iyi tariki mu nkengero za Kigali hari abantu bari baravuye mu byabo bari barabaye impunzi mu gihugu cyazo tukibuka yuko kuri uwo munsi FPR ikimara kurasa indege y'umukuru w'igihugu yarimo na mugenzi we w'i Burundi yahise yubura intambara nyamara mbere yaho mu mwaka w'1993 ku itariki y'ukwezi ku tariki ya kane y'ukwezi kwa munani FPR yari yarasinyanye na guverinoma y'u Rwanda y'icyo gihe amasezerano y'amahoro yiswe amasezerano ya Arusha mu by'ukuri icyo ni cyaje kugaragazwa n'impuguke zitandukanye yuko ari ikimenyetso gikomeye cyerekana yuko FPR yahanuye iriya ndege ibigambiriye igamije guteza imvururu mu gihugu cyose kugira ngo ibone uko ifata ubutegetsi ibyo nk'uko twagiye tubibona mu batangabuhamya mu buhamya bw'abantu bwatanzwe n'abantu benshi barimo abari abasirikari ba FPR Inkotanyi byagaragaye yuko FPR yashoje na jenoside yakorewe abahutu mu Rwanda igamije gufata ubutegetsi ibyo nabyo ntabwo twabitindaho ni ibintu bizwi cyane kuri iyo tariki ya gatandatu FPR ikaba yarakoze icyo gikorwa cy'iterabwoba cyo guhanura indege yarimo abaperezida babiri b'abahutu bari bakubutse i Dar es Salaam mu kwiga uko y'amasezerano ya Arusha yashyirwa mu bikorwa mu buryo butomotse murumva rero ibyakozwe byose kugira ngo FPR ikomeze kwagura aho hakorerwaga ubwo bwicanyi ndimburambaga hose byari biganyijwe mu by'ukuri ibiga ibyo gufata ubutegetsi aho ngaho ndatekereza ko hari ikintu dushobora kuzakurikizaho mu minsi iri imbere ndetse hari n'abashakashatsi batangiye kubivugaho kubera iyo jenoside yari yaratangiwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi 1990 kubera ibikorwa FPR yahise ikora kugira ngo igere ku butegetsi kubera ibikorwa FPR igumye gukorera abahutu haba mu Rwanda haba no
muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no mu bindi bihugu by'amahanga. Mu by'ukuri umuntu ashobora kuvuga yuko icyo gikorwa cy'iterabwoba cyabaye icyo kongera ubwicanyi, ari byo mu Kinyarwanda umuntu ashobora kuvuga ko byabaye un acte intensificateur ou un acte accélérateur du crime de génocide et d'autres crimes qui ont été commis contre les populations. Ni igikorwa cya mbese cyaguye ubwo bwicanyi ndengakamere, haba mu Rwanda haba muri Congo, nk'uko byagaragaye mu minsi yashize. Ubwo rero mumpaye ijambo, mwambwiye kuvuga ku ngaruka, kuvuga uko mbibona. Mu by'ukuri muri aka kanya amagambo yo kugira ngo umuntu avuge ntabwo yabona igihe cyo kubivuga, kuko ni byinshi cyane, ni amateka maremare mabi. Uyu munsi nk'uko twahujwe no kugira ngo twibuke iki gikorwa cy'iterabwoba, twunamire abakiguyemo, twunamire inzirakarengane zose zazize amahano yazanywe muri kariya karere na FPR Inkotanyi, numva yuko twavuga muri make. Nk'uko nari maze kubivuga, ingaruka ya mbere yabaye iy'ubwicanyi bwakomeje mu Rwanda, bugakomeza na nyuma mbese no hakurya y'imipaka y'u Rwanda, haba muri Afurika haba no mu bihugu bya kure. Uretse ubwo bwicanyi, muzi yuko abanyarwanda bari bategereje yuko hajyaho guverinoma ihuje abarwanaga icyo gihe, hajyaho guverinoma ihuje amashyaka yari amaze gushingwa mu Rwanda, hagaruka mbese amahoro, abanyarwanda bose bagakorera igihugu cyabo mu buryo intambara yagombaga kuba yararangiye. Iyo ni ingaruka kuko yatumye abanyarwanda ya mahoro bari biteze, icyizere cyari bari bafite gipfa. Nibwo icyo gihe abantu bahunze ari benshi, muzi ko kugeza n'ubu ngubu u Rwanda ari igihugu gifite impunzi nyinshi cyane ku isi, haba mu bihugu bya Afurika, haba ndetse no mu bihugu hafi ya byose ku isi, nta hantu udashobora kubona umunyarwanda. Turibuka yuko ubwicanyi bwose ntabwo twaburondora nonaha, ariko twavuga yuko nyuma yaho muri 1995 FPR yarashe abanyarwanda bari Kibeho, 1996 FPR yagiye kurasa impunzi mu makambi yazo yari muri Congo. Muzi intambara FPR yashoje kugeza n'ubu ngubu zigikomeza, ubwo ifatanyije n'umutwe yagize umutaka wayo ikawita M23. Muzi biri kubera mu karere, muzi abantu biciwe mu bihugu bya Afurika, muzi abantu biciwe mu bihugu byo ku yindi migabane, ni byaguye mu gihugu hagati. FPR yazanye amacakubiri mu Banyarwanda, nubwo Abanyarwanda benshi bamaze kubimenya, ariko umuryango nyarwanda uracyafite ikibazo cy'uko wacitsemo kabiri. Murabizi neza yuko kugira ngo FPR iteranye ibone uburyo itegeka igihugu mu buryo bw'igitugu, mu buryo bw'akandoyi, ikintu cya mbere yahereyeho na mbere y'uko itera nicyo gucamo kabiri, nicyo gushyira akaduruvayo mu miryango nyarwanda, uhereye ku muryango muto twavuga mu Gifaransa famille ntoya, ukagera ku muryango munini, ndetse ukagera no ku muryango nyarwanda wose. Ndabisubiramo, abanyarwanda bamaze kumenya yuko ari ubutiriganya bwazanywe na FPR, ariko mu by'ukuri kugeza ubu ngubu kiracyari ikibazo kugira ngo abanyarwanda
bagikemure, kuko irabizi neza abantu iyo bishyize hamwe nta kibananira, ariko turagumya kwizera ko icyo kizahaba. Ugiye uvuye ku rwego rw'igihugu ndetse ukabijyana no ku rwego mpuzamahanga, murabizi yuko ingaruka ikomeye mu Rwanda ni uko ikiremwa muntu nta burenganzira kigifite mu Rwanda. Yewe byageze n'aho FPR ivangura abapfu, muzi yuko mu Rwanda abahutu biciwe nta burenganzira bafite bwo kwibuka, ntabwo twirire tuvuga no ku bundi burenganzira bakeneye butari bwageraho. Yirirwa ifunga abantu, yirirwa ishimuta abantu, yirirwa yica abantu bose bashatse kuvuga ibintu bitandukanye n'ibyo ubutegetsi bw'agatsiko buvuga. Ibyo rero bikaba byaragize ingaruka mu muryango mpuzamahanga, kuko nk'uko tubizi ikibazo kigumye kubaho, haba ku Banyarwanda, haba ku Barundi, haba ku Bakongomani, ni ikibazo yuko amarorerwa yakozwe hariya ntabwo yari yahanwa. Nubwo habaye ubushakashatsi bw'impuguke zirimo iz'umuryango w'abibumbye ONU, zerekanye yuko ingabo za FPR Inkotanyi zishe abantu haba mu Rwanda, haba no muri Congo ndetse no mu bindi bihugu. Ibyo nabyo hari impapuro nyinshi zibyerekana, hari ubushakashatsi bwinshi bwabyerekanye. Iyo rero icyo akaba ari ikibazo gikomeye kiri mu muryango mpuzamahanga, kubera ko muri ibyo bikorwa byose FPR yafashijwe na bimwe mu bihugu bikomeye, bigumye gushyira mu tubati bigumye gushyira mu tubati ubwo bushakashatsi bwakozwe bugaragaza amabi ya FPR, bikaba bituma kugeza ubu ngubu mu bihugu bimwe hari ibibazo kandi nabyo bishobora kuba bitazarangira vuba. Ingaruka rero zikaba ari nyinshi, nkabangira ngo zose ntabwo nazirobanura. Muri aka kanya twibuka duhereye kuri iki gikorwa cy'iterabwoba FPR Inkotanyi yakoreye ku ndege yari itwaye abaperezida babiri w'u Rwanda n'u Burundi, ndatekereza ko uko turi kumwe twese turi buze kugenda tubigarukaho buhoro buhoro. Muri aka kanya icyo narangirizaho ni ukugira icyizere cy'uko Abanyarwanda aho baherereye hose, turabizi rwose Abanyarwanda turi abanyabwenge, isi nayo irabizi, Abanyarwanda turi abakozi, ariko kuri uyu munsi twibuka amahano yabereye mu Rwanda no mu karere, ndatekereza yuko dufite umukoro umwe, umukoro wo kwishyira hamwe, umukoro wo kwisuganya, umukoro w'uko Abanyarwanda banyotewe no kugaruka mu gihugu cyabo no kwisubiza uburenganzira bavukijwe, wo kugira ngo bashyire hamwe barangamire ikintu kimwe, maze twese dusangire urugendo rumwe rwo kugarura amahoro mu Rwanda, dusangire kandi dushyire hamwe imbaraga zo kuvanaho kariya gatsiko katuvukije ibyiza byose, maze ababishoboye buri wese uko yifite twongere dushyire hamwe dukorere urwatubyaye, kuko nicyo kintu cyonyine kizatugarurira amahoro mu gihugu cyacu, nicyo kintu kimwe kizatugarurira gakondo twasigiwe n'abakurambere bacu. Nta kabuza kandi byanga bikunda n'agatsiko ka FPR Inkotanyi karabizi tuzabigeraho, kuko muri iki gihe cy'imyaka 30 ishize gafata ubutegetsi kamaze kumva yuko ibyo kaje kabeshya ari Abanyarwanda barabimenye, ari n'isi yose yamaze kubimenya. Nimucyo rero
dushyire hamwe twibuke yuko dukeneye kubakira hamwe igihugu cyiza u Rwanda rwiza ruzaturwamo n'abanyarwanda bose, u Rwanda rutazagira ivangura aho ryaba rikomoka aho ariho hose. Murakoze, tugumye tugire gusabana kwiza, tugumye twibuke abo baduteranyije uyu munsi. Murakoze. Arakoze umuhuzabikorwa w'urwego rw'abubatsi bitemerewe z'Abanyarwanda ku ijambo ryiza atugejejeho, ijambo rihumuriza imitima y'ababuze ababo. Agaragaje ingaruka nyinshi zabayeho kubw'icyo gikorwa cy'iterabwoba cyabaye kuri iyo tariki, akaba ari nayo mpamvu twe tubona yuko iyo iteka ryose bashatse kuvuga kuri iriya tariki, abayobozi b'igihugu barimo Paul Kagame ku mutwe wabo bamera urumeza. Muzi traktasiyo zose zabaye kuri iriya tariki kuri kiriya gikorwa cyo guhanurwa icy'indege. Nagira ngo nibutse abadukurikiye yuko uwari umuprokireri Carla Del Ponte w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda yavuze yuko niba koko FPR inkotanyi ariyo yahanuye indege y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ko amateka ya jenoside yakorewe abatutsi, amateka y'ibyabaye mu Rwanda agomba kuzahinduka. Kubw'ivi icyo gihe rero muzi ibyabaye, ndetse n'uwamubanjirije uwitwa Louise Arbour, mbese bagerageje bose gukora kuri kiriya gikorwa, bose bagiye babashyira ku ruhande biturutse yenda ku bashyigikiye abari ku butegetsi kubw'inyungu twese tuzi. Nagira ngo nibutse ko iki gikorwa cyakozweho za enquete zitari munsi y'eshanu, ariko zose zigenda zigaragaza yuko icyo gikorwa cyakozwe na FPR Inkotanyi, kandi akaba ari cyo ntandaro y'ubwicanyi ndengakamere bw'ibyabaye mu Rwanda. Biri n'ambambo yuko ababanye na Kagame ku rugamba, abo bita les compagnons d'armes ba Kagame, abenshi bagiye batanga ubuhamya bavuga ko ari watanze amategeko yo guhanura iriya ndege. Akaba ariyo mpamvu rero yirirwa yirukanka hirya no hino agerageza kuburizamo uko kuri. Ariko ukuri ntabwo kw'Abanyarwanda kuzandikwa n'abanyamahanga cyangwa batsinze intambara, ukuri kuzandikwa n'Abanyarwanda twese hamwe twicaye tugasasa inzobe tukabwizanya ukuri, maze tukashobora kuzunga umuryango nyarwanda kugira ngo ugire bwa bumwe n'ubwiyunge nyakuri, atari bwa bumwe n'ubwiyunge bwa Bizimana. Muri urwo rwego rero nagira rero ngo nongere nshimire umuhuzabikorwa wa RBB, reka dukomeze tuganire, ariko noneho tugiye dukoresha igihe gitoya kugira ngo uwitabiriye uyu muhango wese agenda atagize icyo avuze. Reka dukomeze tuganire sa transition, hanyuma buri wese tugende tumanya iminota 2-3 yenda ntarenze 4 kugira ngo twese tubashe gusangira ijambo. Urakoze François ku ijambo ryiza utugejejeho. Muri uyu mwanya rero reka tutangirire ku mwari n'umutegarugori umubyeyi Henriette Habineza, nawe atubwire mu gihe gitoya kugira ngo tubashe gusangira ijambo uko yabonye biriya bihe kuri ya tariki n'ibyabikurikiye, we abyumva n'uko abibona. Ijambo ni iryanyu madamu Henriette Habineza. Murakoze ku ijambo, ndabaramukije. Twihangane kandi dukomerane. Kuri ya tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane, ni itariki nakwita itariki de référence y'ibyago byagwirereye Abanyarwanda, ariko ntabwo ari Abanyarwanda bose, kuko nk'Abanyarwanda babaga za Byumba na za Ruhengeri bo bari barahuye n'ikibazo cy'intambara mbere yaho mu kwezi kwa cumi itariki ya mbere. Kuri iyi tariki ya gatandatu urebye niho navuga ko ari referense yo kubura
abanyarwanda bo mu nzego zose, bo mu ngeri zose, bo mu moko yose. Ni ku bw'ibyo rero nihanganishije imiryango y'ababuze ababo kuri iyo tariki ndetse n'abababuze mu matariki yakurikiyeho. Ntibagiwe kandi n'abo ngabo batangiye guhura n'ibyago itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi. Mukomere rero, mwihangane, ariko kandi ntimuyanwe n'agahinda, kubera yuko guhenwa n'agahinda ntabwo ari byiza, byaba kuri le victime, byaba no ku bacu bagiye, kubera yuko burya abacu iyo bagiye, iyo bitabye Imana, ntabwo baba batuvuyemo, ahubwo ni uko bagiye mu yindi si nshyashya itari yo twebwe tumenyereye. Ndagira ngo rero ngire ikintu mvuga kuri uyu munsi, nihanganisha cyane imfubyi n'abapfakazi b'ingeri zose, donc nta tutavanguye, tutarebye amoko, tutarebye amadini, uturere, kubera yuko gupfusha rwose ni ikintu nta muntu ukimenyera, nta n'umuntu ukishimira. Nkagira ngo ngire mesaje mpa imfubyi n'abapfakazi, mbabwira nti mwihangane, baha mesaje y'icyizere na solidarite. Bivuga ngo nubwo abantu bagiye bababara, abantu bababajwe muri byinshi, ni urugero rw'uko Abanyarwanda buriya turi intwari ku rwego donc turi intwari ku ngero zose, kubera yuko amatemoignage abantu bagenda batanga ni icyerekana uburyo Abanyarwanda muzi kwihangana imbere y'ibyago n'ibizazane. Mujye muzirikana yuko mutari mwenyine, kandi ko muri iyo ntambara yo guharanira ubucamanza bwiza no guharanira ubumwe n'ubwiyunge, hari intambwe nyinshi tugomba kunyuramo, ariko kubera yuko hari benshi batabashije gukora ikiriyo cyabo, cyane cyane ko ikiriyo burya se individuel, kandi ni processus ndende igira za etape nyinshi, noneho buri wese akagira uburyo abiviva donc abibamo. Ntabwo rero ikiriyo abantu bose bakibamo buryo bumwe no ku rwego rumwe. Nk'ubu ngubu njya mvuga nti ese imfubyi n'abapfakazi twabamarira iki muri ibi bihe byo kwibuka, muri ibi bihe by'akababaro? Njye ku bwanjye nk'umuryango w'Abanyarwanda nifuza gusaba ko buri wese yabigira inshingano ze, akagira igikorwa akorera umuntu w'imfubyi azi cyangwa umupfakazi azi, bikaba nka un devoir social. Buri wese yakora muri uku kwezi kwa kane. Hari byinshi byo gukora, ukubumva kugira ngo bumvaga akababaro kabo, tukabaha ijambo kugira ngo babashe kuvuga ibibari ku mutima, kwishyira nabo mu mwanya wabo, donc tuganira nabo, tubasangiza experience wenda nawe wanyuzemo, kugira ngo yumve ko atari we wa mbere kandi atari we wa nyuma. Ikindi kibindi dushobora gukora, nibwira yuko dushobora no kubabwiriza, tukabaha un soutien moral ou pratique, wenda nk'abantu muba muzi ko ari imfubyi ari abapfakazi, ukaba wamusura, ukaba wamuhamagara, ukamuganiriza, ukaba mwahagira imirimo yo mu rugo umufasha no kuboneka mu gihe agukeneye, umuha mesaje nyine zo kumuhumuriza.
hari za serivisi nyinshi wenda aho muba bamwe abari abatari abari mu bihugu byateye imbere hari za serivisi nyinshi zishinzwe kwita ku bantu bahuye n'ibyago donc de services psychologiques ama groupe de soutien aho abantu bashobora kuganirira ibyo nabyo tukabyitabira ndetse tukabwirizanya hagati yacu uburyo twabyitabira en groupe ou bien en famille kubera yuko ni ibintu biba bikenewe ikindi twumva twamarira imfubyi n'abapfakazi ni ukubafasha nyine kwiyubaka gahoro gahoro kubera ko nyine biremewe ko kubura umuntu kubura umubyeyi kubura umwana kubura umuvandimwe bo biremewe ko umuntu agira agahinda agira uburakari cyangwa izindi emosiyo ariko ugomba kubagenza gahoro kubera yuko hari ukuntu umuntu aba yarakomeretse tukabumva kandi twirinda rwose kubahungabanya hari n'utundi tuntu dushobora kubakorera kubohereza nk'aga carte postale kuri noheli kuri pasika kuri aniveriseri y'umuntu wabo babuze dushobora guteganya wenda gahunda zo gusangira en famille ibintu nk'ibyo nguma ngo nka sosiyete y'abanyarwanda ni twebwe ubwacu tugomba kwiyubaka tudategereje ngo leta cyangwa guverinoma iyi nini izabitugiramo kuko ni ibintu biri muri sosiyete yacu ni twe rero tugomba gushaka resolution dukora utujeste duto duto mu miryango nitubikora mu miryango ndumva no mu baturanyi bizajyamo ndetse bikazakwira igihugu aho twaba turi hose twaba turi mu Rwanda cyangwa se turi mu buhungiro mu mahanga kuri ibyo rero nagarukaho nuko nk'abanyarwanda hari ibintu twirengagiza tukatongana kandi bitari ngombwa kubera wenda ko nta information dufite kuri kibazo runaka ndavuga ku irondakoko aribyo bita discrimination nka muri ibi bihugu byateye imbere haba hari amastructure menshi akora kuri iyo sujet ya discrimination twebwe nk'abirabura cyangwa abanyafurika iyo bavuze discrimination twumva nyine ibibazo biri hagati y'umwirabura n'umuzungu nasanze ahubwo turi le champion muri discrimination niyo mpamvu rero nk'umuryango nyarwanda twagakwiye kwihugura muri icyo kintu tukamenya ko nibyo twita umuco cyangwa iki bigenda bigana aho ngaho nyamara abandi bo barabashije kubirwanya none natwe tukagerageza kubirwanya kubera yuko rwose birakabije guhora ibintu abantu bahora bicana bahora bongera umubare w'imfubyi birababaje kandi biteye agahinda ko nta mesure cyangwa se nta bintu dukora kugira ngo uwo mubare we gukomeza kwiyongera rero ndi gutegura aka kajambo ndi kubagezaho natekereje kuvuga ese ni ibiki twakora kugira ngo tubashe kubungabunga cyangwa se tubashe gukora prevention yo kugira ngo izi ntambara izi jenoside zitumaraho abantu zikadusigira abana b'imfubyi n'abapfakazi bigabanuka hari byinshi byo gukorwa cyane cyane mu bijyanye na egalite de chance mu bijyanye na justice equitable ku buryo abantu bose ari uwakorewe icyaha n'uwakoze icyaha bahabwa justice yabugenewe n'ukuntu nanone twabasha guteza imbere memoire commune ni ibintu ni akazi gakomeye ni akazi karekare ariko ahari abantu ibintu byose birashoboka kuko
abantu nibo bazana ibibazo ariko ni nabo babona ibisubizo. Ni amagambo rero yo kuvuga nkomeza mfite vurema kugira ngo nkureho agahinda abantu benshi bafite, gusa ni ukumenya yuko abafite agahinda twese mwese mutari mwenyine, ko kandi hari abantu abamama n'abapapa, abasore n'inkumi, abasaza n'abakecuru babari inyuma bifuza kubafasha muri ibi bihe bikomeye, ari ibyo byababayeho, ari n'ibi ngibi turimo ndetse n'ibizaza. Rero mufite uburenganzira rwose rwo kurira, gusakuza, kugira uburakari no kugira agahinda, kuko ni uburyo bwo gusobanura emosiyo z'umuntu. Ntimukajye mwifunga, n'ushaka kurira rira, niba ushaka gusakuza sakuza. Hari aho njya mbona nk'iyo bakoze ikiriyo muri za kominote nk'abakameruni bo baranabyina, nikuvuga ngo buri wese afite uburyo ashobora gukora deye ye. Ntabwo ari ngombwa ko dutegereza le 6 avril ou le 7 ou quoi, buri wese nk'uko ugira anniversaire, dufite igihe cy'umwaka n'ibyumweru 50 na bingahe, buri wese rwose ajye afate umwanya we yibukuwe uburyo bwe uko abyumva n'uko abishaka. Ntabwo tugomba kujya tubiburanira ngo tubitonganire, kubera yuko buri muntu uko yavukiye amezi 9, ngewe nifuza ko buri muntu wese uvukiye amezi 9 yanapfa afite imyaka 100, ariko nyine kugenda duhura n'ibizazane birimo intambara bigatuma iyo myaka abantu benshi batayigezaho. Mu Banyarwanda harimo Abanyarwanda bafite urukundo, bifuza gutanga urukundo, bifuza gufasha, abo ni Abanyarwanda babyifitemo. Nimwihangane urwo rukundo mwifitemo, murupartaje, murutange, muruhe abo bana b'imfubyi n'abo bapfakazi, kugira ngo tububake. Kubera yuko ndabavugira, kubera ko iyo umwana abuze umubyeyi, umwana akonsidera umubyeyi nka Yesu kuri iyi si. Umwana umubyeyi ni we Yesu kuri iyi si. Ni ukuvuga ngo rero by'umwambi uyu mubyeyi uba umuhemukiye, uba umwiciye ubuzima, umwiciye ejo hazaza. N'umubyeyi nawe umwana we mbona ko nawe ari nk'Imana ye, umumwambuye, ubumuhemukiye, ubumwiciye ejo he, ejo amasaziro ye, umwiciye ejo he hazaza. Niyo mpamvu byakabaye ngombwa ko rwose twiga guproteja aba bana nabo bapfakazi, kubera ko d'une façon ou d'une autre baba babaye vulnerable, nta protection baba bafite. Ni ukuvuga ngo nk'abantu batari muri izo kategori bagakwiye guhora bareba bakora ibyo bakora, bakabona ko bagomba kwirinda kongera uwo mubare. Ndabisaba rwose nk'Abanyarwanda tujye tujya mu bintu, niturangiza tubare tuti si ibi bintu ntibidushobora kudusigira ibibazo ku byerekeranye n'ababyeyi cyangwa se urubyaro. Rwose tugerageze tugabanye, kandi tuzirikane ubuzima bw'Abanyarwanda bwagiye buzira amaherere. Abantu bapfuye njye mbona bataragombaga gupfa kubera impamvu nyinshi. Ibyo abantu bavuga ngo bakeneye le ressources economiques n'iki, bishobora kuboneka ariko abantu badapfuye. None se mu bindi bihugu ho ntibakora ibyo bashaka ariko abantu badapfuye? Ibyo twebwe nk'Abanyarwanda abacu bagomba gupfa. Ye nkabasaba rwose Abanyarwanda aho bari bose kwihangana, ariko kandi ntabwo tugomba guheranwa n'agahinda, tugomba guhaguruka tugafatanya, tugakundana, tugashyira hamwe, tukarwanya uje wese ashaka kongera umubare w'imfubyi n'abapfakazi, tukamagana iyo mishinga yose itwongerera imfubyi n'abapfakazi.
birumvikana ko gukira igikomere cyo kubura abawe ni processus ndende, nta tegeko ry'uko umuntu agomba kubigenza gutya na gutya, ahubwo we nyiri ubwite niwe ugomba kureba ukiha n'igihe gikomeye kugira ngo wibuke abawe, wibuke urukundo wasangiye nabo, wibuke ibyiza byose, wibuke ugire urwibutso mu mutima wawe wagiranye n'abo bantu, kandi umenye yuko nubwo uwo muntu yagiye cyangwa uwo muvandimwe iyo nshuti yagiye, burya ntabwo asaba kugisha ku ntego kugira ngo dukomeze n'abandi babone umwanya, kuko igihe kiri kuducirana. Mwihangane rero, muri gahunda y'uyu munsi turaza kubabwira gahunda y'ukwezi kose, kuko dufite gahunda y'ukwezi kose, ahubwo tuzajya dutumira abantu bakisanzura, yenda ari umuntu umwe cyangwa babiri, bakagira abantu inama, bakagira bati uyu mugoroba rero nubwira ngo twese dusangire ijambo. Tuvuga muri make kandi tugushimira yuko ibitekerezo byiza ufite, kandi usanga nkuko tukuzi tuzagira umunsi cyangwa iminsi muri uku kwezi kugira ngo ubigeze ku bakunzi bacu no ku Banyarwanda muri rusange. nari Murakoze. nsigaje mirongo mikeya ngo ndangize, ariko nari ndangije fete. Ubwo nagira ngo mbwire abantu bakomeze bihangane, kubera ko abo kubafasha barahari, natwe muri asosiyasiyo rengera bose, ibuka bose, rengera bose, turateganya kubaha serivisi nziza kugira ngo tubashe kubagenda iruhande no kubafasha. Rero mukomeze mwihangane, mugire icyizere, kubera ko ejo ari heza. Imana ibahe umugisha. Arakoze cyane Madamu Habineza Henriette ku mburo nziza, ku magambo meza tubwiye kuri uyu munsi. Ingaruka ni nyinshi, agahinda ni kenshi, ariko ntitwahereranwa n'agahinda. Izo sutiye abahuye n'ingorane z'ibyatubayeho, zaba morale, psychologique, sociale, nk'uko yabivuze, zirakenewe cyane. Ubwo ziri muri programme tuzakomeza gukora mu masosiyasho atandukanye, ndetse no mu biganiro tuzagira muri uku kwezi kose kwa Mata. Ndagira rero ngo nsabe abantu bari bukurikire, kuko igihe kiragenda kidushirana, kugira ngo nyabuneka buri muntu wese yumve ko agiye atandikanywa ijambo, ariko ahine amagambo nko mu minota ibiri itatu, atarengeje iminota ine, kugira ngo twese dusangire ijambo, hatagira ugenda atagize icyo atubwira kuri uyu munsi. Kubw'ibyo rero ndagira ngo tutangirire ku bashyitsi. Nagira ngo bahine amagambo, reka twaha ijambo Bwana Yohani Rugomboka. Wewe ubona bikoreye ubushakashatsi cyane ku bijyanye na za memorial, n'uko yabibonye, nawe ahine amagambo agire icyo atubwira. Rugomboka narangiza, twasaba ko Jean Claude nawe yagira icyo ategura tubwira mu gihe gitoya, hanyuma abo ngabo turakomeza tuganira kandi twihuta kugira ngo dusoze gahunda y'uyu munsi. Murakoze. Ya murakoze. Ubwo na yumva ari jye utahiwe, muranyumva? Yego, turakumva. Ngenda kumva. Okay. Merci. Murakoze kumpa ijambo, kandi ndagira ngo mbashimire, nihanganisha Abanyarwanda bose, cyane cyane abahanuwe muri iriya ndege yaguye ku itariki esheshatu z'ukwa kane muri 1994. Nkeka ko uyu munsi nicyo nkundira radio televiziyo RPP namwe mwese bamambure, ko iminsi ikomeye yose mugerageza kuyizihiza uko mushoboye. Nkaba nkeka rwose ko iyi tariki u Rwanda nini rusubira kuba u Rwanda, nkeka ko ariyo tariki yagombye kuba ifatizo ry'Abanyarwanda, kuko yazegeranya Abanyarwanda bose, ari abo bapfuye kuva muri 1990 ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri 1990 kugeza n'uyu munsi, ubwo bakaba bagipfa mu gihe buriya butegetsi butarunamura icumu. Rero nk'uko mumpaye ijambo uyu munsi rwose baratugwiririye,
ariko twese uko waje twarabirebaga mu gihe twese twiteguraga ko amasezerano ya Arusha agiye gushyirwa mu bikorwa. Ntabwo twari tuzi ko hari abandi batifuza amahoro. Bapfushije abantu benshi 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 bacu bo mu miryango yacu, nta muryango n'umwe utarabuze abe. Gusa iyi tariki ya gikorwa bakoze cyatumye twongera gusubiza amaso inyuma kugira ngo turebe andi matariki uko byagiye bigenda. Noneho biradukangura, uburyo njyewe nibuka ko ari Rucunshu ya mbere, ari ya kabiri, ari uko bashyizeho amoko mu irangamuntu, nsanga ari ibintu byose byagiye bigendererwa, kandi akenshi imbarutso tugasanga iri mu guturuka ahantu hamwe, usibye ko bagenda bahererekanya. Nibutse ko ayo moko yanditswe mu ndangamuntu mu 1936, Ababiligi bari barangije gukora ibarura ry'1925, babaza umwami bati ko twakoze ku moko no kuri za mu kuri suku ibyo nakwita amoko magufi, ariya moko bavuga Bacyaba, Abatsobe, ati tukaba twabaruyeno Abahutu n'Abatutsi, iyo mibare tukaba tuyifite ubwoko twandika mu ndangamuntu n'ubwoko. Umwami yababwiye ko bandikamo ubwoko butatu, nibwo bahisemo babwandika mu ndangamuntu. Ubwo rero ni nabo baje kongera kutubwira muri 1994 ko bugomba gusibwa mu ndangamuntu. Yarasibwe nibyo. None ejo ubutegetsi bwahinduka bakongera bakatubwira bati nimubusubize mu ndangamuntu kuko tubona tugiye kwicarirwa nanone. Iki kintu ni ukuzakiganiraho ku buryo bwimbitse. Mwampaye igihe gitoya, ntabwo ndamara igihe kirekire. Gusa iyi tariki ni itariki yo kubahirizwa byanze bikunze. Ntekereza ko ariyo tariki koko abanyarwanda bazahitamo umunsi basubiranye ubutegetsi, akaba ari izaba icyitegererezo cyo guhuza abanyarwanda, Abahutu, Abatwa n'Abatutsi. Ubwo rero kuri uyu munsi ntabwo nabwira ibintu birebire kuko ndabifite byo kuganira rwose, kandi mwavuze ko mufite gahunda. Gusa mbonye Clinton yaje azaza mu Rwanda, namuteguriye inyandiko. Iyi nyandiko rero nkaba nzayisohora wa mbere. Natinze gatoya kubera utubazo kwa tekinike, ariko inyandiko irahari. Ndababwira mu ncamake ibyo tuzaganiraho kandi ni birebire, ariko byose bisinshingiye ku kintu kimwe ngiye kubaha incamake. Ikibazo twibaza iyi jenoside twizihiza cyangwa se twibuka imaze imyaka 30, ni iyihe jenoside kwibuka? Nkaba narasanze rero iyo jenoside Tutsi ari ikinyoma pe, ikinyoma gikomeye. Icyo kinyoma rero akaba ari cyo ubutegetsi bwa FPR bwubakiyeho bwose. Icyo kinyoma rero ubwo cyagiye kibyara n'udushami b'ibinyoma. Muri makeya mu 1995 niho bubatse inzibutso za jenoside 110. Ariko nibutse ko uyu mugambi wa kirimbuzi ntabwo wateguye ubu, nubwo tuwuvuga ubu
ariko bawuteguye inyuma kera bakiva mu Rwanda bagihunga bagenda bawunoza noneho rwose bawunoza cyane cyane muri 85 na 6 Museveni amaze gufata ubutegetsi kugira ngo bamufashe bafata Uganda bamaze gufata Uganda ubwo baza nyine no kugenda bawushyira mu bikorwa kugeza mu Rwanda ubwo rero bamaze kubaka izo nzibutso kandi nuko bari barabiganiriyeho n'ababafashije nibwo bahise bashyiraho urukiko mpanabyaha rwo kwemeza icyo cyaha bari bamaze guhabwa bibutse ko jenoside atari icyaha kigeze kiboneka mu juridikoma donc mu bijyanye n'ubucamanza ahubwo basanze kinaniranye nibwo bagiye ilahaye denhahe mu Buholandi kiba icyemezo bita ngo ni jenoside de notoriété publique ubwo njyewe nabyise jenoside politique ubwo rero bamaze kuyibona bamaze kuyifata mu ntoki kuko yari imaze kuba jenoside igomba kwemezwa abantu bose ndetse n'ubu ngubu ikaba igenda ifama buri wese w'umuhutu uko barakubona bati umujenosideri abo mu ishyamba ni abajenosideri abahunze ni abajenosideri aba mbese urumva ko n'icyaha barangije kwambika abantu cy'inkomoko n'abadukomotseho n'abazadukomokaho urumva ko ari icyaha cy'inkomoko badusize ariko kibyawe n'iki na jenoside tutsi bashatse kuvuga ko hari abakoze icyo cyaha hari n'abagikorewe kandi bazakomeza kugikorerwa cyangwa se kugikora igihe cyose uriya butegetsi buzaba bukiriho ibyo bubatse rero wenda twazaganiraho mu minsi iri imbere ni uko iyo jenoside tuvuga imyaka 30 nayikoreye icyo nakwita desitiribusiyo description ihambaye yo jenoside donc on a ikore description ku buryo yafata ikiganiro cyose ingingo ya kabiri ni ruriya rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa TPIA urumva ko arirwo rwakurikiyeho kuko ibyo byaha bari bamaze kwemeza bya jenoside byagombaga kugira abo babyandika kandi na n'ubu bakibyanditse kuko turacyabirimo ntiturabisohokamo ubwo rero urumva ko ari ikiganiro nacyo kirekire cyambariwe kuri jenoside tutsi ingingo ya gatatu ni uko bahindaguye amazina yose y'igihugu kugira ngo bahishire ibyaha byabo byose bakoze urumva iki twarakiganiyeho ariko twakongera tukakiganiraho kuko hari benshi turabivuga ariko ntabwo bajya babifata ahubwo bakomeza gushya ubwoba aho bahagaze bwuma kugira ngo barwane nabyo ingingo ya gatatu ni komplo ya ONU iyo komplo ya ONU ikaba ituma bahiga impunzi kuva muri 1994 kugeza na n'ubu zigihigwa zirahigwa zizizwa iki ko ari abajenosideri ko ari abantu ngo basize bakoze jenoside urumva ko icyo cyaha bakibambitse nyamara mu by'ukuri muri description nzakora muzabona ko impunzi zirarengana ibyaha byose batwerera izo mpunzi
abana benshi bahunze batarageza no ku myaka y'ubukure, icyo cyaha ntabwo cyagombye kubitirirwa, nubwo n'icyo cyaha atari prouve, kuko icyaha ni gatozi, ntabwo kigomba gufata bwaba ubwoko, bwaba umuryango, bwaba community, ntabwo icyaha cyitirirwa community ntibibaho. Noneho ubwo bakurikijeho, ndi umunyarwanda kire muri uku kwezi nk'uko twabivuze, umunsi tubatumire muze mutubwire izo ngingo zose kuri uyu munsi wo kuvuga. N'ubundi andi mukwe nimero ntabwo ndazijyamo, ntabwo ndi mukwe ndacyazire nimero ntabwo. Mu by'ukuri dusigaje igihe gitoya, twari twihaye nabona dusigaje iminota 25 gusa, kandi abantu basigaye ari benshi. Twahinda kugira ngo tusangire ijambo, aho tugana gahunda muri uku kwezi, kugira ngo tuzafate ikiganiro cyimbitse mutuganirire. Kumara iminota ndahina ndarangije. Ingingo ikurikiyeho ni constitution segregationiste, nayo yubakiwe kuri iyo genocide tutsi. Hagakurikiraho ibyo tuzi byo hirya no hino nabyo byubakiwe kuri iyo genocide. Hakaza resistitution monoethnique na pouvoir hegemonique, hakazamo nyine na societe donc description de gucagagura umuryango nyarwanda. Ubwo mbasubije ijambo, murakoze. Arakoze cyane Yohani Rugomboka. Murumva ko ibintu dufite ni byinshi ku bijyanye n'ibyabaye ku muryango nyarwanda, byabaye kuri iyi tariki ya gatandatu, ni byinshi cyane ku buryo iyo umuntu ashatse kwivuga yumva nyine atahagarara, ariko kubera ko nyine igihe nacyo ari umwanzi wacu, nta kundi twabigenza. Reka ubwo dufite igihe muri uku kwezi tuzashakane, tubipange, hanyuma tuganire abanyarwanda mu buryo burambuye. Murakoze cyane rero ku ijambo ryiza mutugejejeho. Ubwo nagira ngo mbwire abakurikiyeho rwose, nyaboneka dushikaje iminota 25, tugire igerageze kugabana iyo minota twese uko dusigaye, kugira ngo buri wese agire icyo avuga kuri uyu munsi. Jean Claude Burindahabi, ijambo ni iryanyu. Jean Claude, aratwumva? Mwaha ijambo undi waba witeguye, kubera ko ntabwo ahantu ndi hanyemerera kurinda ahantu hari n'urusaku n'iki byose, ntabwo byanshobokera, nteze amatwi. Cyakora mwaha ijambo undi waba witeguye uri ahantu hashobotse. Murakoze. Arakoze Jean Claude, kandi tumushimiye ko yaje kwifatanya natwe, kandi nk'uko musanzwe mubizi akaba ari impirimbanyi tugezeho amakuru uko bwije n'uko bukeye. Turagushimiye Jean Claude kuri kumwe natwe. Reka dukurikizeho ubuhamya bwa Bonheur. Bonheur, nawe watubwira uko wabonye inkurikizi z'ibingibi, ariko mu gihe gito cyane, kuko n'ubundi wavuga ko ugiye kugenda nawe, ariko ntabwo wagenda utatubwiye, akaba ariyo mpamvu nguhisemo kugira ngo uduhe ubuhamya. Wa mwanya twari tugezemo ubuhamya rero wari uri kuri gahunda ya Bonheur yagombaga kugira tubwira ingaruka byabayemo, uko ibyo byamu, ariko abihine cyane mu minota mike cyane. Bonheur, ijambo ni ryawe. Murakoze Bwana Emery, ndabasuhuje, nsuhuje n'abo turi kumwe mu kiganiro, Madamu Ariette namusuhuje, na Francois ndetse na Bwana Jean Rugomboka n'abandi bari inyuma ya kamera. Uravuga uti ubuhamya, kandi uti ni uguhina. Biragoye nyine ko ni ibintu bibiri umuntu aba ashaka ariko bitakorobora. Gusa icyo navuga ni uko navuga nti ni ukwihanganisha imiryango, umuryango nyarwanda muri rusange, ariko by'ikubitiro kubabuze ababa muri iriya ndege yahanuwe tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane muri 1994, ndetse akaba yanarabaye intandaro y'ibibi abanyarwanda bahuye nabyo, nubwo na mbere hose byari bihari kuva tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi muri 1990.
Aha rero ku byerekeranye n'icyo wise ubuhamya, ndagira ngo wenda mbivuge ko atari ubuhamya antaketel, ahubwo ko ari ukushaka kuvuga nyine umuntu akerekana muri make icyo ihanurwa ry'indege ryatugejejeho ndetse akaga ryadushoyemo. Ntawe utabizi kugeza uyu munsi, n'abavutse vuba aha ngaha nyuma imyaka 10 cyangwa se 15, ntekereza ko bazi ko Abanyarwanda bapfuye ku bwinshi. Niyo mpamvu rero FPRU yahisemo gutangira yibuka tariki ya 7, ariko twebwe ibintu byatubayeho navuga bisa n'ingaruka zakomotse ku ihanurwa ry'indege, mu gihe abari bato muri icyo gihe ndetse n'abakuru biteguraga ko intambara igiye guhagarara, noneho abantu bakasubirana amahoro nk'uko byari byarahoze, nibwo abari abana bari mu mashuri, abari impinja bari bavuka, bafashe inzira y'ubuhungiro. Abenshi murabizi ko baguye mu nzira, ndetse bikanavugwa ko hari abageze aho bafata imyanzuro yo kuvuga bati kubirukana mu gihugu ntibihagije, reka tubasange iyo bari, tuje kubaha amarozi. Abari za Goma, abari muri turiya duce twinshi cyane, nge ndavuga Goma kubera ko ariho nari ndi, babonye uko Abanyarwanda baharimbukiye ku buryo butagira ingano. Ibyo byose rero bikaba biri mu ngaruka zo guhanurwa kw'indege yari itwaye abakuru b'ibihugu, icy'u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi. Nyuma yaho ntibyahagarikiye aho, kuko FPR ntabwo yanyuzwe no kuba Abanyarwanda barapfuye mu izo ngendo cyangwa se barishwe n'ayo marozi. Muri 1996 yongeye kuvuga iti reka tubasangeyo n'ubundi tubarimbure uko bari basigaye, nabo tubarangizeho. Ibyo rero byabaye inzira y'umusaraba ku Banyarwanda benshi cyane, ababashije kurokoka birumvikana, abenshi bahasize ubuzima. Ibyo rero bikaba bivuga ko hari Karasira wagiye avuga ati ngo hari generasiyo zapfubye, nubwo n'abandi bose babigendeyemo, ariko nyine hari amajenerasiyo twavuga nk'abana bari batekereza bari mu mashuri bakagenda bakajya mu mashyamba, ndetse na n'uyu munsi abarokotse bamwe bakaba bakina Rio, akaba bavukiye mu mashyamba, uyu munsi bakaba batagira igihugu cyabo. Natwe ubwacu uyu munsi tukaba tunyanyagiye mu bihugu bitandukanye, ariko umuntu akaba adafite uburenganzira bwo kuba yasubira mu gihugu cye. Icyo umuntu yavuga rero ni uko ingaruka z'ihanurwa y'indege yari itwaye Perezida Juvenal Habyarimana ndetse na Perezida Ntaryamira w'u Burundi, ni uko kugeza uyu munsi Abanyarwanda uretse no kuba barashize abapfuye, byateye no kuba hari ikintu gisa no kuba haravutsemo umwiryane. Umwiryane ariko cyane cyane n'ubundi ukaba aratewe n'ubutegetsi buriho kugira ngo ubone ukuntu buyobora. Akaba umunyarwanda uyu munsi kugira ngo asubire mu gihugu cye ari ibibazo, ndetse n'abakirimo bakaba bifuza kukivamo uko bukeye n'uko bwije. Tutirengagije abicwa buri munsi, abaraswa ku manywa y'ihangu, abafungirwa gatse kuba politike. Nta munyarwanda ufite uburenganzira bwo gukora politike. Politiki akaba ari iy'abantu bamwe, nk'uko Bwana Rugomboka yabivugaga. Ugasanga hari amashuri yihariwe n'abantu bamwe, ugasanga hari imyanya yihariwe n'abantu bamwe, mbese ukavuga uti ingaruka zo ntawazibara ngo azirangize. Gusa ariko umuntu akaba yavuga ati kugera kure si ko gupfa, kandi ntabibaho bitagira iherezo. Turizera neza ko Abanyarwanda nibagarura agatima bagashyira ubwenge ku gihe, imyiryane barimo bakayivamo, ukwikunda bafite bakabireka,
ntekereza ko ugushyira hamwe kwabo byazatuma n'abari ku butegetsi baduhejeje hanze cyangwa se bakomeje kwica Abanyarwanda bashyira ubwenge ku gihe bakumva ko bakagombye kubana n'abandi. Ntabwo rero ibyabaye byose umuntu yabivuga muri aka kanya, reka mpinire aha ngaha, ariko mbashimira ko nubwo turi kwibuka kuri iyi nshuro tuvuga tuti abishwe tariki kuva tariki ya gatandatu Mata, ntabwo twibagiwe ko n'ubundi hari abarimbuwe muri 97 98 igihe FPR yiyemeje kuja gutsembatsemba no gutera itabi mu majyaruguru y'u Rwanda. Ntabwo ibyo umuntu yabyirengagiza cyangwa yirengagize abarimbuwe muri za Byumba na Ruhengeri igihe FPR yari yatangiye urugamba. Ibyo byose rero birimo ingaruka zo kubura abacu, ingaruka zo kubura imiryango, abavandimwe n'abo twakuranye n'abo twariranywe, ingaruka zo kuvana abantu mu byabo no kubasenyera, mbese ni ingaruka zitagira uko zigereranywa. Murakoze kandi iyi gahunda turifuza ko mwazayikomeza kugira ngo byibuze ababizi neza baze bakomeza guhugurira urubyiruko rubeshwa ko igihugu cy'u Rwanda cyatangiye kubaho muri 1994. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza. Urakoze Bwana Bonheur, urakoze koko. Nk'uko ubivuze, ingaruka ni nyinshi kandi benshi abakubanjije bagiye bazisubiramo nk'uko byifuje. Rero muri uku kwezi kose tuzagira iminsi ubwo na ya ngingo yuko ibyo tuzakora mu kwezi kuzaza, nagira ngo mbabwire kugira ngo twihutishe igihe ko tufite ibiganiro mbwirwaruhame bizaba muri kuriya kwezi kose, ndetse tukazagira n'ubuhamya bw'abantu batandukanye bagiye bagarugirwaho n'ingaruka zaturutse kuri ubu bwicanyi bwaturutse ndetse ku itariki ya mbere, ariko bukaza kuba karundura ku itariki ya gatandatu. Icyo gihe kiriho rero, uretse n'uko wenda ari mu gihe cy'icyunamo cy'ukwezi kose dufata muri Ibuka bose irengera bose, ndetse bikazakorwa no muri RBB mu kwezi kwakira. Ariko uretse n'uko kwezi ubundi no mu bikorwa rusange bisanzwe dusanzwe tubikora, waba wifuza wese kugira icyo yatugezaho, niyo byaba bitari mu gihe cy'icyunamo cyo kwibuka, nabwo twamuganiriza nk'uko musanzwe muzi ko dufite imiyoboro, yaba umuyoboro wa RBB wa Ibuka bose irengera bose ndetse n'uwawe, kugira ngo dushobore gusangiza Abanyarwanda aka gahinda, dushaka n'ibisubizo by'uko izi ngorane, nk'uko mwavuze ko ngo nta joro ridacya, nta mvura idahita, nta gahora gahanze, ko twabivamo bikarangira Abanyarwanda bakugira bakabana mu mahoro nk'uko byahoze. Ndagira rero ngo ngushimire. Reka dukomeze gahunda twigana no ku musozo. Reka duhe ijambo Atanazi. Atanazi, nawe tubwire uko wumva uyu munsi. Atanazi narangira, nagira ngo nsabe Ngarama Jean Bosco nawe aze gukurikira, tutiriwe dushyiramo transition y'amagambo. Murakoze. Mu gihe dutegereje ko Atanazi avuga, wenda nagira icyo nanje mvuga muri kuri uyu munsi. Yego, Oh, turi nyir'imirima. kumvikana. Ndabona Atanazi Atanazi yabonetse. ngo ubwo abonetse, reka tumureke agire mu gihe gitoya Okay. cyane agire amagambo, hanyuma narangiza reka tuze gukurikizaho nyir'imirima, hanyuma Bosco aze kudusozereza. Bo, murakoze cyane. Nta bintu byinshi mvuga, ariko hari iyo turi kwibuka ku munsi n'uyu ku munsi nk'uyu hari ibintu bitatu nshaka kuvugaho byihuse. Ikintu cya mbere ni ukwibuka Abanyarwanda bose bose n'amoko yabo yose, aho baba bava, baba Abatwa, baba Abahutu, baba Abatutsi, baba barabuze ubuzima bwabo muri aka kaga kose u Rwanda rumaze mu myaka navuga igera kuri 30. Haba abishwe kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cumi muri 1990 kugeza uyu munsi, baba
n'abishwe bazira ubwoko bwabo nk'abatutsi n'abahutu bishwe cyane bazira ubwoko bwabo, abatutsi bishwe cyane muri 94 muri jenoside y'abatutsi, abahutu barishwe kuva mu w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo cyenda kuva mu ya mbere z'ukwa cumi kugeza n'uyu munsi, n'ibyagiye bikurikira ibyo bifite documentation zagiye zikorwa. Abo bantu bose, imiryango yose y'amoko yose y'abanyarwanda buza babuye ihangane, icyo ni ikintu cya mbere navuga. Ikindi cya kabiri rero turi kuvuga ku bintu nk'ibi ngibi, abantu bakomeje bavuga ku ndege, indege y'umukuru w'igihugu, cyane cyane ko nk'urubyiruko cyangwa abakiri bato bari mu Rwanda bakomeza bayobywa, bababwira ko mu Rwanda uwo mukuru w'igihugu cyane cyane Habyarimana, kuko ibindi abantu ntibakunda no kubivuga, nge ndavuga ko ari nka coup d'etat nawe yakozwe kuri kiriya gihe, buryo iyo ufashe indege yitwa mukuru w'igihugu ukayihanura, abantu bakomeza kubica uruhande. Ariko buriya ni coup d'etat, iriya ni coup d'etat buriya yabaye muri 94. Abantu nabwo ntabwo bakumva kubica ku ruhande. Iyo uha n'umukuru w'igihugu burya uko wamwica uko ariko kose cyangwa wa mukuru ariko kose, ariko burya nicyo bita coup d'etat. Abantu bakunda kubi, ntabwo wakumbye kubica ku ruhande, iriya ni coup d'etat yabaye. Kuriya coup d'etat yabaye rero, cyane cyane tubwire abantu b'urubyiruko, uyu muntu Habyarimana ukunda kuvurwa mu gihugu yari umunyagitugu. Habyarimana twamukuyeho, twakoze intambara yo kurwanya igitugu mu Rwanda. Habyarimana mu by'ukuri ni ukugira ngo tubwire cyane abari urubyiruko, Habyarimana wapfuye muri 94 ku itariki ya mbere z'ukwa kane ntabwo yari umunyagitugu. Ibi ndabivuga ndabishimangira. Habyarimana wenda twavuga imyaka yabayeho, kuko Habyarimana yo mu Rwanda guhera muri 73 kugera 94, ariko Habyarimana apfa 94 ntabwo ari umunyagitugu. Kuko mu 94 mu Rwanda hari demokarasi, hari amashyaka menshi kandi yigenga, imyigaragambyo yarabaga, mu Rwanda hari demokarasi 94 rwose. Aha nanone twibutse abanyamahanga nk'Abafaransa, kuko na Sarkozy yigeze abivuga ngo perezida wapfuye ari umunyagitugu. No, mu Rwanda 94 ku itariki ya 6 z'ukwa kane hari demokarasi. Ibyo ndabivuga ndabishimangira, ntabwo ndi ari njye ushaje kurusha abantu bari hano, ariko ndabishimangira kuko nanjye nararebaga. Mfite abantu bamwe bantu bamwe bo mu muryango wanjye bari muri opozisiyo, nanjye nararebaga nararebye ibyabaga mu Rwanda. Mu Rwanda 94 Habyarimana apfa hari demokarasi. Ibyo twongeye tubishimangire. Handagira ngo nibutse urubyiruko ruri mu Rwanda cyangwa ruri hirya no hino ku isi rukomezwa kubeshya ngo mu Rwanda 94 ngo FPR ifate ubutegetsi hari ngo igitugu ntacyo. Mu Rwanda 94 hari demokarasi, hari amashyaka menshi yisanzuye. Abo ibi ndetse mvuga bishimangirwa cyane n'abari mu ruhande rwa opozisiyo nyarwanda kurusha abari ku butegetsi, kuko abari ku butegetsi nk'ishyaka rya MLND nabo bari bafatanyije bo ntibavuga kuko bashinjwa jenoside. Ariko bari muri opozisiyo cyane, nge nagiye n'amahirwe yo kwegerana nk'umuntu nka Twagiramungu wari muri opozisiyo wari ukomeye, nta gitugu cyariho mu Rwanda muri 94 FPR ufata ubutegetsi. Icyo ni ikinyoma, ndabwira cyane urubyiruko, kuko nigeze nyobora n'urubyiruko cyane mu Rwanda. Ndagira ngo nongere ndubwire rwikomeza kubeshwa mu mateka, mu Rwanda 94 FPR ifata ubutegetsi nta gitugu cyariho, Habyarimana w'94 ntabwo ari umunyagitugu kwa demokarasi mu Rwanda. Icyo ni ikintu cya mbere nshaka kuvuga. Ikindi twihanganishe nyine imiryango ya by'umwihariko nk'abantu, buryo umuntu ayobora igihugu, yaba uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi, yaba umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, buryo umuntu ageze kuri uru rwego rwo kuyobora igihugu, yewe na Kagame nawe nibyo twamwifuriza aramutse abaye, ahubwo nka Habyarimana ibi bibari gukora nawe akagaruka agashyira demokarasi mu Rwanda, nawe wamwica icyo gihe yarashyize demokarasi mu Rwanda, twazamuvugira rwose nkayibuka bose rengera bose na Kagame nawe ndagira ngo mbimubwire. Ariko rero natabikora agapfa nyine nk'umunyagitugu nk'uko ari ubu ngubu, icyo gihe bose rengera bose ntituzamuvuga rwose, azagenda nyine nk'umunyagitugu. Ariko agororotse nk'ubu akavuga ati ngiye Kagame uyu munsi ndikosoye nzanye demokarasi mu Rwanda, abantu bavuge bisanzuye rwose, wazamusagarira twebwe nkayibuka bose rengera bose nawe twazamuvugira rwose. Nacyo tumuhamagarira uyu munsi, nacyo tumugarira uyu munsi, ni ukugira ngo ibyo bintu rwose mbigarukeho, mbwire cyane cyane urubyiruko rukomeza gushukwa rugaruke. Ikindi kintu cya gatatu nyine nagarukaho, nari ngiye kurangirizaho, ni ikintu cy'abantu bayobora igihugu. Hano havuyemo abantu babiri bayobora igihugu, Perezida Habyarimana na Perezida Ntaryamira. Tunibutse cyane niyambwire nk'urubyiruko, nk'umuntu ugeze uyobora urubyiruko ageze uruhare mu nzego nkuru z'urubyiruko mu Rwanda, iyo umuntu ageze ku rwego rwo kuyobora igihugu ni urwego rukomeye, ni umuntu wubahwa n'abanyarwanda bose ndetse n'isi yose by'umwihariko. Ni ukuvuga iyi miryango, uwo muntu aba afite abantu benshi bamwibonamo, benshi cyane muri rusange.
iyo uwo muntu rero apfuye muri buriya buryo akaba yakorerwa nk'icyo nge nise kudeta cyangwa akicwa muri buriya buryo bw'akarengane noneho n'uburyo u Rwanda icyo gihe rwari ruri simba igarukamo amateka ibyo bizagira abanyamateka bazabivugaho bazagira mu niuze ubuteje akavuyo ukoze icyo gikorwa bazanye akavuyo mu gihugu icyo ari cyo cyose wabikoramo mu Burundi bwarabaye bica nkandadaye byarabaye abantu baricana no byatangira imbere kwa mu Rwanda n'ahandi yewe no mu Rwanda uhagize uyica Kagame nubwo ari umunyagitugu kuko ari abantu beje mwibanamo mujya mubona ku mbuga nkora na myambaga abirwa muvugira nubwo ari umwicanyi ariko mpamya ko nk'ubu Kagame agize umwica hatabura amaraso ameneka mu Rwanda icyo kintu rero no kugira ngo urubyiruko cyane rukore rwitondere igihe bibaye ngombwa ko abantu bica umukuru w'igihugu abari ibindi bindi abari ibintu bibi cyane nta n'uwabifuriza icyaba cyiza nuko umukuru w'igihugu yaje avaho avanwa mu by'ukuri n'amatora aho bidashoboka nyine nka Kagame atavuyeho twe banaciwe akaboko nk'ubu ngubu we nta wamuririra kuko ni umunyagitugu ariko Habyarimana muri 94 ni ukugira ngo umugaruke we ni ari umunyagitugu murakoze rero ntabwo twatinda cyane reka mpa ijambo abandi ariko twari utuntu duke two kugira ngo mvugeho numvaga ari ngombwa reka dukomeze twihanganishe nanone imiryango y'abanyarwanda iyo yose n'amoko yose ari mwe mukomeze mwihangane ibi ni ibihe bikomeye kuri twese ababuze abacu muri ibi muri imyaka 30 ishize kugeza n'uyu munsi dukomeze twihangane twese dufatane urunana abatutsi abahutu abatwa batutsi umuntu wese wumva ko ari ukundi nk'uko kizitumigo yabiririmbye akanabizira twese duharanire ko akababara ka mugenzi wacu yaba umuhutu yaba umutwa tukumva kimwe kwemere tunabizira nk'uko kizitumigo yabizira niyo message narangirizaho murakoze ndakeka nanjye nshobora kugira icyo mvuga nagira ngo nshimire abateguye umuhango wo kwibuka iki ni igikorwa cyiza rwose nagira ngo mbashimire kandi mbonero n'akanya ko kugira ngo nihanganishe abantu bose babuze ababo mwari amahano yagwiriye u Rwanda kwibuka rero kuri uyu munsi wo ku tariki ya gatandatu kuko byakomeje kuvurwa nuko mu by'ukuri u Rwanda baruciye umutwe igihugu cyacitse umutwe cyaciwe umutwe noneho ubwicanyi burakara nagira ngo mbabwire ko ibyiza kugira ngo twibuke abantu babuze ubuzima bwabo mwari amahano yego guterana nk'uku ni byiza ariko twabibuka neza duharaniye ko ukuri mu byabaye mu mwakira ya gihugu gushirwa ahagaragara ukuri tugaharanira ko ukuri gushirwa ahagaragara ndetse tukanaharanira ko ubutabera buhabwa ababuze ababo muri ubwo buryo abitabye imana baba fondasiyo y'uko abanyarwanda babasha kongera kubana bakabana mu ituze no mu bwumvikane ibyo rero ntabwo dushobora kubigeraho tutavugisha ukuri ku byabaye mwa kiriya gihugu icyateye buriya bwicanyi n'abanyirabayazana babigizemo uruhare maze abo bantu babigizemo uruhare bagahanwa ku buryo bw'intangarugero kugira ngo amahano nk'ariya ntazongere kuba mu gihugu cy'u Rwanda muri make rero icyo navuga ni uko twihanganishije ababuze ababo mwabura bwicanyi bwabaye mu Rwanda kandi tubizeza ko tuzakomeza guharanira ukuri ku byabaye mu gihugu kumenyekana kandi n'ababigizemo uruhare bakabihanirwa ku buryo bw'intangarugero murakoze Bosco umwanya ni uwawe turashimiye nyirimbirima rwose utugejejeho ijambo rigufi kandi ryiza ndetse n'uwamubanjirije Atanazi ubwo ndumva Bosco twamuha umwanya tugana no ku musozo murakoze cyane bwana Emery mwebwe muri gutanga ijambo ndabanza icya mbere kwihanganisha abavandimwe cyangwa se abanyarwanda muri rusange kubera ibyago twanyuzemo byatangiye tariki ya gatandatu z'ukwa kane mu mwaka w'1994 ihanganisha imiryango y'Abarundi y'Abanyarwanda
y'Abafaransa yari muri iriya ndege yahitanye ubuzima bw'abakuru b'ibihugu babiri, kandi nkaba nsaba n'Imana iri mu ijuru kugira ngo baruhukire mu mahoro, ibahereze mbese muri make ibahe umugisha. Mu gutangira rero ku byo navuga ku bijyanye n'intandaro, ibyo bise mu rurimi rw'Igifaransa élément déclencheur ya génocide mu Rwanda, ni ririya hanurwa ry'indege, kikaba ari igikorwa gifatwa nk'igikorwa cy'iterabwoba mu bijyanye n'amategeko mpuzamahanga. Natangira nyine muri kwa gutangira, natangira nanagaya bamwe uwari we wese wabagize uruhare muri icyo gikorwa kigayitse cyatumye u Rwanda rucura icuraburindi. Kugeza uyu munsi wa none rero, ibibazo dufite by'ingaruka bituruka ku bwicanyi bwabaye mu Rwanda, haba guhera tariki ya mbere Ukwakira muri 90, ndetse n'ubundi bwakajije umurego bukareza n'urugero kuva tariki 6 z'ukwa kane, ariho kuri iyi tariki turi kwibuka imyaka 30 ishize, na nyuma yaho kugeza n'iki gihe bigikomeza. Mu by'ukuri ababigizemo uruhare n'ababigiramo uruhare n'abo kugawa uko nta kigwari kijya gishima. Nyuma rero y'ibyo byose, nagiraga ngo ngaruke nka nyuma y'iyi tariki, uyu munsi hari abatutsi babaye victime ba genocide. Aba nabo hakaba hashize imyaka 30 ubutegetsi buriho buririmba yuko ari umukiza w'abatutsi ko bahagaritse genocide, ariko kugira ngo ntajya kure bitewe n'igihe mwampaye, mperutse gusoma mu kinyamakuru cyitwa Kigali Today inkuru yasohotsemo ku itariki 21 z'ukwa gatatu n'ejo bundi hashize ibyumweru 2024. Iyi nkuru mu by'ukuri irimo agahinda, iravuga uburyo abadepite bagarutse kuri raporo yatanzwe na komisiyo ituruka muri komisiyo y'ubumwe, ituruka muri minisiteri y'ubumwe, yakoze raporo ku bijyanye n'uko abacikacumu babayeho. Muri iyo raporo abadepite banenga amafaranga 12,500 ahabwa umuntu wacitse ku icumu utishoboye w'umutindi nyakujya, 12,500 wabikoze iki munyarwanda? Bakanenga uburyo babura ubuvuzi, bagasaba ko leta yabazamurira ikabaha 100% abo batishoboye ko ntibagira niyo bikora. Nkongera nkanenga rwose ibyo abadepite nabo bavuze ko hari bamwe muri abo bibimu bamugaye, hari abandi bafite indwara zidakira, abo bose bakaba babaye mu buzima bubi, bikiyongeraho kuba hari ababa mu nzu batigeze bubakirwa, hari nabo bakiwe ba mu nzu zasenyutse cyangwa mbi, bari mubayeho muri kondisiyo mbi. Mu by'ukuri ibyo ari ikintu kibabaje ku muntu wacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi, kandi leta ariryo jambo ikoresha kugira ngo ishobore kubaho kuri uyu munsi wa none. Maze iminsi ngaruka ku biganiro byanjye mvuga nti muri za interview Kagame yakoze mu gihe kirenze imyaka 2, ntabwo nari mwaravuga atavuze ijambo mututsi, ariko wareba ikijyanye na genocide yakorewe abatutsi ugasanga mu by'ukuri abacitse ku icumu bakwiye kwitabwaho, ntabwo bitabwaho. Ako ni akantu nashatse kugira ngo mvuge kuri uwo munsi wa none, nasaba ko leta y'u Rwanda yakora ibishoboka byose ikagerageza kwita ku barokotse cyangwa se abacitse ku icumu nk'uko bivugwa n'abadepite babasabira na bimwe mu burenganzira muri iyi nyandiko nari maze kuvuga hejuru, abashaka bazagende bayirebe. Reka ngaruke rero noneho no kuri genocide yakorewe abahutu mu Rwanda no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikiteye agahinda kugeza kuri uwo munsi wa none nuko abo bantu batarigera babona ubutabera, ubutabera bukaba bwaratanzwe uruhande rumwe ubishe abatutsi. Urukiko mpuzamahanga mpanabyaha TPIR rwari Arusha rukaba rwarafunze imiryango rutaburanishije abo bo muri FPR bakoze genocide yakorewe abahutu. Ibi rero akaba ari impungenge tugifite nyuma y'imyaka 30 yuko mu by'ukuri ubutabera butatanzwe. Ikindi cya kabiri uretse ubutabera nuko abo bantu abahutu batahawe uburenganzira bwo kwibuka ababo kimwe nuko abatutsi babibuka, ibyo akaba bya bindi bita inegalite sosiyale, kuko abantu bagomba kureshya imbere y'amategeko no gufatwa kimwe muri sosiyete. Icyo rero akaba ari ibyo mvuze akaba ari bimwe mu bibazo bibangamiye ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Ubwo navugaga ibyo ariko ntavuze wenda nko ku maraporo wenda ya Roni, imiryango yandi uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'indi miryango mu karere yagiye ikora ku bijyanye
n'ubwicanyi bwakorewe impunzi z'abahutu zari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugeza aho abantu batwikwa ari n'abazima ni dokimande cyane nko muri raporo yitwa mapping report. Ibyo nibyo nagiraga ngo nibutse ariko biteye agahinda agahinda ro mvuga n'uwo nikoreza uwo muzigo n'umuryango mpuzamahanga wakomeje gufunga amatwi no kutagira icyo ukora ku bijyanye n'uruhande rutabonye ubutabera nkagaruka nabwo kuri leta y'u Rwanda itaragize icyo ikora mu buryo bwo guproteja abacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi kandi ari bigira iti turufu aha rero nkabamvuga ko habayeho gutereranwa ariko nubwo hariho gutereranwa niyo mpamvu twicaye hano tuzamura ijwi n'ubundi tukivuga tuti ubutabera bugomba abantu bagukeneye ubutabera kugira ngo nyine uwarenganye arenganurwe kimwe n'uko abantu badahabwa uburenganzira bwabo bagomba kububona ndavuga uburenganzira cyane bwo guhabwa uburenganzira bwo gushyingura uwawe cyangwa kwibuka uwawe muri kondisiyo zimwe kimwe n'uko abandi bibuka baba nageraga ngo rero kugira ngo nsoze numva umwanya bampaye ari mugufi ni ukuvuga ngo Abanyarwanda dukeneye ubutabera kandi dukeneye kuba traité ku buryo bungana akanone nibagiwe nkongereho ku bijyanye n'abacitse ku icumu iyo urebye uburyo leta y'u Rwanda aho iri hose mu migabo n'imigambi mu byo yigamba ivuga ko yashoboye guhagarika genocide ngo yarengeye n'abacitse ku icumu navuze ibyo abadepite bavuze ejo bundi ntabwo ari njye nta gishyanzanyemo ahubwo icyo nzanyemo nuko mbishyize muri public yawe n'abandi batarabyumvisha babimenye ariko ikiyongeraho nuko nasomye nibaruwa yakozwe n'umudamu cyangwa umukobwa witwa Diane Rwigara agaragaza abantu barenga 100 bamaze kwicwa na FPR inkotanyi kandi n'abacika cumu ba genocide yakorewe abatutsi ibyo bikiyongeraho kuba nk'uwitwa Deo Mushayidi afunze kandi yari umuntu wagombye kuba ari protege akiyongeraho kuba Karasira bari abayidamange bafungwa kubera Karasira atinyutse kuvuga ati niciwe n'interahamwe niciwe n'inkotanyi ni bya bindi byinjira mu bya bindi bya sase ya justice navuze uko agomba ubutabera kuri kote yabishe umubyeyi we ku nkotanyi akagomba ubutabera kubice ababyeyi biwe kuri kote y'abari ku butegetsi cyangwa tuvuge abahutu bishe abantu biwe ibyo rero byose mu gihe bizaba bitarakemurwa ntekereza ko cyangwa ndizera ndashidikanya ko ibintu bitazaba bihagaze neza mu Rwanda hakenewe ubutabera ubutabera bwunga buganisha ku bumwe n'ubwiyunge murakoze urakoze Jean Bosco Ngarama akaba ari nawe wanyuma utarafata ijambo turagushimiye ku ibintu byinshi twibukije bijyanye cyane cyane n'inyito ndetse ya fondasiyo yacu ibuka bose irengera bose ko abantu bose bagomba kwibukwa kimwe bagahabwa uburenganzira kimwe ndetse bagahabwa n'ubutabera kimwe muri resume y'ibyuvuze ndumva ari gutyo nabivuga ikindi nibwira nuko nuko umunsi ubwo ubutabera buzahabwa nk'uko Dr. Mukwege kuri Nobel de la Paix muri 2018 abivuga aravuga ati il n'y aura jamais une vraie réconciliation sans la justice nayo mpamvu rero twebwe muri uka bose ngira bose ndetse no muri RBB ibyo bintu tubikomeyeho yuko ubutabera ari ngombwa ariko ubwo butabera bavuze bwunga bwunga umuryango nyarwanda atari bwa bundi bwa gacaca ya India fake ndumva rero nashimira abantu bose twari turi kumwe bafashe ijambo kandi bafite n'inyota kugira ngo bazatugezeho ibindi muri uku kwezi ubwo twabyanditse tugiye gutegura uburyo tuzabatumira muri bya biganiro bwirwaruhame twababwiye tuzakurikizaho muri uku kwezi kose ndetse no mu buhamya butandukanye nk'uko na Boneri nawe atabajije kugira ngo atugezeho ubuhamya bwe uko abyifuza ibyo byose ni ibikorwa tuzakora muri uku kwezi ndetse na nyuma yaho ubwo rero mboneyeho kugira ngo mbashimire ukwihangana mwagize iki byose twari tumaranye kandi nongera kubwira imiryango y'ababuza babo kuri itariki ya 6 Mata ko imiryango yabataramiye yabibutse kuri uyu mugoroba dukomeje kubafata mu mugongo ubu ndetse n'abandi bose bakuye n'ingaruka z'icyo gikorwa kirimbuzi cyakozwe na Paul Kagame na FPR Inkotanyi ikindi navuga nuko Paul Kagame uvuga ko yahagaritse genocide yakorewe abatutsi ikaba yarabakozwe mu gihe cy'amezi 3 nagira ngo nibutse abadukurikiye yuko
igihe uko kuri n'ubutabera bizabaho hazabazwa ibaruwa iyohereje abantu be aribo Claude Dusaidi na procureur uriya bajyanye muri Loni bavuga ko ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa kane hari hajize iminsi 26 gusa indege ihanuwe bavuga yuko ubwo bifuzaga ko haza indi kontenja ya minuar kugira ngo barebe uburyo bahagarika ubwo bwicanyi bisabwe n'uwari uhagarariye umunyamabanga mukuru wa Loni ariwe Roger Bobo ndetse na Darera akabivuga mu gitabo cye yuko Paul Kagame yohereje abo bantu barirukanka bavuga ko ngo Abatutsi ntibakiriho mu Rwanda ngo barishwe barashize kandi uzaza yitambika uwo ari we wese uko bazamuhangana akamufata nk'umwanzi ibyo nabyo ni ikindi kirego gikomeye bazabazwa n'abanyarwanda igihe ubwo butabera buzababonetse nshuti bavandimwe rero mwari mudukurikiye kuri uyu mugoroba nagira ngo mbashimire mbikuye ku mutima kuko mwaje kwifatanya n'imiryango yabuze ababo kuri uyu munsi ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange murakoze murakarama cyagihe cyo kwibuka kigeze banyarwanda nimundeke mundeke nanjye mvuge intimba yanshegeshe bavandimwe maze iminsi numva bavuga ngo bafite ipfunwe ipfunwe n'abatangiriye nabi bakarihanika iryo pfunwe ryabo ryapfukiranye ishavu ryanjye iryo pfunwe ryabo ryatsikamiye ishavu ryanjye Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira ubwo cyagihe cyo kunama kigeze banyarwanda nitwemere mwemere namwe bategetsi bihanganye muceceke uyu mwanya ntabwo ari uw'impaka za ngo turwane si n'uwo gupfundikira n'ukuri turwanira urupfu abo ngabo barurwanira nuko bataruzi abo ngabo barurwanira